Nijoro nagize inzozi zitangaje, biteye ubwoba. Ndangije mbibazaho, nkajya mbyibazaho, nkajya mbitekerezaho. Ndavuga ati, kuko nabitekereje nkangutse, ndavuga ati ni ibintu bitangaje, reka mbabwire ukuntu byagenze. Nijoro nagiye kubona ndyamye, mbona twa turi abantu benshi, dusa nkaho hari ibintu tuziranyeho. Noneho ikintu gitangaje, mbona dufite ibintu, tuba dufite ibintu mu ntoki, abantu tukaba turi kumwe. Hari byari bimeze nk'amagurupe, nkabona bamwe, hari abantu bari hano n'abandi bari hano. None mbona aho twaba turi kumwe dufite ibintu mu ntoki, hanyuma ndangije nkabona turi kubitanga, ariko nkabona abantu bamwe bari kujya bashaka kubifata bakabyishimira, ariko nkabona n'abandi twaje kubitanga, nkabona abantu barabirebye bagahita bigendera. Nkabona abantu twe turi kumwe bamwe bari kujya barabura abantu, bakababwira ati bo barabura, mbese bashaka nko kubahereza ibintu, nkabona ntabwo bashaka kubifata. Hanyuma rero buri ibyo ngibyo biratambutse, ngiye kubona mbona umuntu ari hakurya, ariko yarafite akantu kameze nka bafure. Hanyuma nuko nkajya mbona ari gucuranga, ariko ya bafure kuvugamo indirimbo, ariko nkumva ni indirimbo nziza, ni indirimbo nziza, indirimbo nziza itangaje. Ariko iyo ndirimbo ntabwo amajwi yari kutugeraho neza abantu uko turi kumwe. Nkabona abantu bashaka kuyumva, ariko bayifitiye amatsiko, ariko ntabwo iyo ndirimbo yari kumvikana neza kuko bari kure, uwo muntu uri gucuranga yari kure. Hanyuma agashaka ngo azamure volume, ntibikunde kuko yari afite akabafure gatoya. Nkabona abantu basa nkaho nyine bashaka kuyumva. Noneho ngiye kubona mbona umuntu yari yamubonye kare, ahita agenda, mbona azanye ikibafure kinini cy'ubwenge kinini. Arangije arakizana, ahita akimushyira imbere. Amaze kumushyira imbere, ahita azana n'umugozi. Umugozi, nkwereke ukuntu umugozi kamfata ino, nkwereke kuko umugozi, urabona iyi ni cagi, urabona iyi ni cagi, nkuko waza nyine ugacomeka nyine nkuko dusanzwe ducomeka, ugacomeka, ahita acomeka muri ya bafure. Maze gucomeka muri ya bafure, wa mugozi acomeka no kuri nuza yari afite, indirimbo ihita ivuga. Ariko mbere yo gucomeka, ari gucomeka, nkajya numva n'inuma ziri kugusa hakurya, nkajya numva inuma ziri kugusa hakurya. Arangije aracomeka, indirimbo iravuga, mbona abantu barayumvishe. Yari indirimbo nziza itangaje, harimo amajwi, abacuranze, ibintu bimeze neza, abantu bararirimba ya ndirimbo. Indirimbo yari imeze neza cyane, ariko ngiye kwitegereza neza mbona indirimbo ni